none bite rero muri Chelsea. Chelsea niyo club ya mbere kwisa ubutuvugano. No kunganya none bigishoboka. Kuba turi ku rwego rwo kunganya bitagishoboka kandi rimwe na rimwe imvune abantu bari mu mvune baragarutse. Ariko umuntu atangiye kuza next choose ngo nuko afite abakinnyi benshi mu kivugo gusongura herekeza umupira. Ubunikereza umupira wararengaga abantu bakaza. Ahubwo ngira ngo Thiago bakakwiye kuba bayimuha akaba coach akaba n'umukinnyi akaba coach play. So reka twizere yuko ngiye mfite icyizere yuko nidutsindwa na Imana nidufasha Leeds ikadutsinda. Imana nidufasha Leeds ikadutsinda. Kuko umunsi azava mu muryango hariya. Umunsi azava mu muryango. Je suis un peu plus de temps. Wenda dukubita tubangura waraye urebye El Clasico Copa del Rey. Barcelona yatsinze Real Madrid maze kuyitsinda imikino ine ikurikirana kuva Xavi ahayifatiye. Nibo umukino wa ubonye ubona Barcelona imeze gute ugeranyije n'igihe Xavi yayifatiye iri ku mwanya wa karindwi akarwana akayigeza kwa kabiri. Ubu ngubu ikaba ari ya mbere ifite ikinyuranyo cy'amanota hafi umunani inyuma mbere ya Real. Wabibonye gute cyangwa se uri kubona gute Barcelona ya Xavi muri ino minsi na Real ya nyine bajya baca umugani ngo itagize gute ntiyigira ntabwo ubu ego urebye aho yari iri tugiye iwabo mu rugo hari ibyo gushima ariko nabwo twibutse Barisa yagakwiye kuba iri kubundana muri Champions League umuntu wayitomboye avuga ati noneho karabaye ihungiye muri Europe buriyo na bagenzi babo nabo byanze bamanira kubisira bunzi kubisa hasi reka ariko ibyo nabyo tuvuge ntabwo ari ngombwa yuko tujya muri gihe mu kuvuga yuko nta cyakozwe Xavi hari icyerekezo nubwo wenda ari kubikora abantu barwaye mu barwaye hari ukuntu umuntu w'umuhanga muyifite ijisho rimwe mu mpumyi sori kuvuga impumyi wenda abantu bafite ubumuga bwo kutabona yego ukagenda ukabundana ukarusha abandi bana babati hari cyakozwe ariko reka tuvuge ko Real uko imeze kose iri muri Champions League birahinduka reka tujye kuri Real nini nibo bakotena nibo bahatana na Atletico Madrid icishamo rimwe na rimwe ikabijyamo ariko icyo nshaka kubivugaho cyane Barisa ntabwo nabura gutanga credits kuri kumutoza Xavi ndetse n'ubuyobozi bwayo kuko bagerageje ibyo nk'umufana wa Chelsea Barisa hari ukuntu tubabaje muri mirekato uwo dushatse bose barafinyakwa wa mudefense yaragiye ni n'umufaransa kunde Jire kunde wa n'aba muri konsonozo twe twabahaye na bake uzwa hari igihe cyageze hakaba inkundura yuko Chelsea ishatse Barcelona ikajyana ku isoko baragerageje nubwo bafite ibibazo cyangwa ari commitment ibaze igihe kirekire ariko rwose ntabwo nabara kuvuga yuko Xavi hari akazi yakoze mu kuzana ba Lewandowski nubwo iyi match batayikinye ariko hari split amaze kuba bafite returu kuri 18 ukuntu yakoze yego igitego kimwe ntabwo nabisuzugurerega zira kipe cya kipe zirakomeye ziraziranye ni ugiye ubaza umwe atinya undi atinya undi samwa ahubwo hari harirema ba Gavi na ba Pedri bari na Lewandowski ntiyakinye ngira ngo byari kuba ibindi yo babaho mu kibuga. Eh urabye mu kibuga kwa bakinaga bonaga nyine Real isa nka hari byirusha ariko barayifunga ariko ibyo football ntacyo bimara. Nivyo Mourinho yarazaga niyo mpamvu yakabyinira. Igitego bonde nicyo gikora. Niyo mpamvu giye maze imyaka hafi igera muri 19 narangiye akazi na Kamuyo kandi proud of it. Kubera no kunda tactics ikinyenzi na manota 3 mu bundane kugera kuri extent yuko atataboneka. So rero mvuga kuri Barca hari ikintu rwose hari ikintu bari kubaka hari ikintu bari gukinga nubwo bavuye muri ibi bikombe twavuze biri nuko wari wahuye n'abana na opponent wari tafu wari ukomeye nawe uri kuva gusama uri kuzanza mu gutangira bose bameze nk'aho bari kuri buffing so rero ibyo ntibitujyane ngo bitiyobye muri aho rwose ku mufana Barisa nkubwije ukuri nkakubwira ko agiye mu mboni yanjye igikombe kiragifite cyarariga cy'uyu mwaka ntabwo ndebe yari Xavi inyuma amanota arindwi kiretse Barisa se zabaye baye iki ndeye yari nayo idahozaho ihuzagurika kuri ubona abantu batangiye kugira ngo ni gwarega
abakuru imikino myinshi mu maguru harimo ibintu bisumbanye umutoza ni mukuru cyane yungirijwe n'umuhungu we urumva influence yahabwa n'umuhungu we iri limited cyane noneho nuje muri ya Benzema n'abagenzi b'abakuruzi bari kubyina zivamo na wa Modric bari kubyina bavamo n'abagenzi b'abana ba Rodrigo nabande bari ku ni ibintu urumva iyo haje mico kintu nibyo biri kuba kuri Chelsea tugiye kuganiraho wenda mukanye so Barisa rero hari kintu iri gukora hari kintu iri kubaka cyo kongera kugarura igitinyiro muri Espagne bitandukanye nuko hambere byari bimeze nubwo wende yatsinzwe na Almeria niba ntibeshye hambere ariko byo sinabura kuvuga yuko rwose iri wa mbere mu muri ara makipe muri Espagne ntabwo ari kintu umuntu ari gutanga credit ku buyobozi bwa Barcelona ndetse n'umutoza Xavi hari kintu ari gukora rwose ku bakunzi ba Barcelona batari bakena hano mu Rwanda mufite ikipe iminsi iri imbere rwose muri Champions League iyi Champions League itaza bikomeye kuko haza bajemo izo za Arsenal niba bwa mbere ntekereje ko Arsenal yajyemo yadukanzemo gake na za Man U ziragarutse bamwe turi mu bisheke ntituzi uko tuzagerayo sa iyi Champions League itaza bikomeye ntabwo ntekereza ko bizaba byoroshye nkuko byo twajyaga tubona hari ikipe zizabigenderamo zije nazo kwitekerezaho nari nanze goko karakanyuzemo nari nanze ko duca hejuru ya El Clasico kibari ubari umukino munini kwisi none bite rero muri Chelsea yaguza abakinnyi yahinduye ubuyobozi ihindura na management ntago babyoroshye ariko ntago iri ahantu heza ndibaza ko nabafana ari nayo mpamvu navuze nti nk'umuntu nkawe uyikurikirana umunsi ku munsi tuyiganireho nubundi ni mvuga kuri Chelsea ndavuga nk'umufana ntabwo ibyo gusesera none mbijya mugiye kuvuga nk'umufana yego abantu nubwo turi mu bisheke nubwo turi mu bisheke nibivuze ko Chelsea niyo club ya mbere ku isi ubu tuvuga no ku isi niyo club ifite igikombe cy'isi cy'amakarabu Ako izagitwaye zari bwa gikinire ngo bizitwambura ibaje turacyayambaye yego nubwo turi gusamba rwose abantu mu byumve bafana ba Man U ba Arsenal b'inzovu iri ku giti mu gasongero ibyo bibuke yuko nitwe dufite igikombe cy'amakarabu cy'isi ntabwo zirakina ngo zikine ndakeka ari bizakina vuba oh yari ko Real yaragitwaye ejo wundi yakiniye Maroc Real ngo ndabyibutse koko Real dusimbuyeho gaturumba turi nta kwezi kurashira nta punake ariko iyo podium twayigiye ejo bundi Real yagikuye muri Maroc abantu banyihanganire kwa kabiri so ako gahigo twe tugafite ibiri kutubaho rero bifite inkomoko yabyo kandi yumvikana yego mbere yuko aba pro Putin baranyihanganira mbere yuko Putin ahitamo inzira ahisemo zo gutera Ukraine kwa tuvuye no mu bihano byo kutagura niba mu bikino yego kutagura ndetse ibyo bihano ubwo niba byatujya kwa tuvuye mu bihano byo kutagura turi Lampard inyuma ye ya tukimara kugura twara baninzwe nubwo twageze kwa twarimo ibyo bikombe mvuzemo hejuru ariko harimo ikibazo cyo guhindura abantu bakuru ba Rudiga bari bamaze igihe bandi bari bakiri na element cyashya Lampard yaramaze kuzamura hari abana bavuye muri academy ya Mason Mount bari Batami Abraham ako Tammy Abraham yaragiye birambabaza iyo ndebye ibintu ari gukorera muri inyo nta kidasanzwe ariko buri azagaruka Chelsea naruka kuno twatekerezaga naruka kuno ko twatekerezaga abafana gwa baruka kare subo baraharira bafana Chelsea ndakeka uretse matici ni uje umwizirikaho ntana ntekereza ko nta wundi so hari cyabaga ibyo bihano twafatiwe ibyo mbere yaho mbere yuko ibya Ukraine bizamo hari twe tuvuye hatoroshye abakubitemo ibi ntabwo gutakaza umugabo nka Abramovic ntabwo ari ikintu cyoroshye yego ntabwo ari ikintu cyoroshye none hakabamo bira bihano twagiye dukina imikino imwe twavanywemo na Real ku maherere ku buranga urabo nabwo buto bwa bwa kumuntu ukora nibyo byose kugira na abakinnyi tujya gukina na Lille izitirire nirire twaje gukina na Lille bavuga ngo back I have it savuga ko rwose bashobora kubarisha ramatike ariko bajye gutera match ibyo bintu byabayeho nubwo reka tuvuge iyo sosiyete yararangiye hajeho rero ibi bihano havuzeho no kugurisha ikipe ntabwo ari ikintu kiba cyoroshye kandi mu kugurisha ikipe uwayiguze nawe ndamushimiramo bimwe ariko nkamunenga ikindi kitajyaga gakiba muri Chelsea yarayiguze akubura abantu bose ntabwo ikipe ifite structure nk'iri yari imaze igihe abantu bamaranye imyaka icumi abantu babana umuntu azi ngo humeka gute umuntu azi ngo ngagera ku kazi saa mbiri yageza kuri iki guhindura guhera kuri nyiri ikipe akaza w'umunyamerika nyakubahwa Boyle n'abagenzi be
akirukana boss ba Marina Marina yovugaga Marina wabavuze Chelsea wabavuze Chelsea ba Bruce Barker ukavuze Chelsea ba directeur sportif ba Peter Cech ukavuze Chelsea afite nuko kuntu iki cyuburije ndibwo muri Chelsea nibuze akagiruka cyahaba abana aba bose barakubuye hazamo ubuyobozi bushya guhera kuri boss the owner umutoza ari tusheri atangira nawe nabi akora America to nabi na selection y'abakinnyi yashakaga wabonaga bitandukanye n'ibyintumbero y'umu boss mushya yashakaga yego umu boss mushya yashakaga abakinnyi nk'aba ba Enzo bakina umupira bakiri bato yubaka ikintu kirambye ubwo ugasanga arajya kuzana ba kuri bari harajya kuzana ba gutira ba Zakaria nubwo Zakaria nta mupinga cyane uretse iby'imvune habaje n'imvune y'ngurukante habaje imvune ya ba Ben Chilwell This James bitewe n'imikinire twakinaga kuko bwatusheri abo bantu nibo baduhekaga zira kuruwari zacu iyo zitakoze n'ubu ntizirongera gukora iyo zitakoze nta gitego twakivana habahaguzwa ba Sterling ukabona se Sterling niwe twashaka kiriya gihe zira miliyoni niwe twashakaga ukabona nyine tusheri mu migurire na pre-season ntabwo yakozwe neza so rero ni ingaruka twahuye nazo za pre-season kugura ibibazo by'ibihano twahuye nabyo guhinduranya k'umuyobozi ndetse no guhagarika abantu abakozi bamwe akazana bashya iyo umukozi mushya cyiza abaye ikintu cyitwa orientation week cyo kumumenyereza cyo kuzajya ibaduku shozi brezi baha bigenda bitya culture ya Chelsea niyi iki kirazira hano ibyo byose byagomba kuba muri icyo gihe gito habaje mu n'igikombe cy'isi itwara abakinnyi bacu benshi bamwe bavunikirayo so ntago byari byoroshye rero kuzana ikipe nshya ubuyobozi bushya abakinnyi bashya guhindurwa kwa Chelsea guhera kuri management guhera ku bakinnyi nibyo bihano bigihari kandi naguze kubura aho ngahuzi ngo umuyobozi wawe cyangwa nyir'ikipe yashyigikiye abantu bajya kubondana n'abandi kubombarida abandi hejuru y'impamvu rimwe na rimwe zireba ukabona bitari ngombwa atari ziranzira byagomba byari ngombwa kuko rero Chelsea yagomba kugira ibi bizazane yagomba kugira ibizazane noneho n'uwujemo yari afite gahunda umutoza ndavuga Boyd Todd Boyd yari afite gahunda yuko atangirana ni team nshya from scratch nibwo haje rero umushuti wacu from Brighton ya makipe yari yamaze ntako yadutandukaga bine ariko singiye kukubeshya byari amavamo singiye kukubeshya ubu nkwinijeje abantu ngo nzareba match ejo yari probability ninye kandi ntacyo nzaba ndi gukora kubera ko umugabo uzirezirita byanga bikunda izavamo no kunganya no ntibigishoboka kuba turi ku rwego rwo kunganya bitagishoboka kandi rimwe na rimwe imvune abantu bari mu mvune baragarutse ariko umuntu atangiye kuza next choose ngo nuko afite abakinnyi benshi gecherisi gye ndi kakiri ku kazu k'amazi muri kibaza na panga 11 gye batsindwa Chelsea yima sinzi ibyo bababwira 11 guhera mu izamu n'abasimbura babandi bongeho bangahe nkaba ntari ikibazo gihari nta guciye mu ijambo byaba ari ikipe nkuru yarenze umutoza iki nico ariko ikibazo gihari kiroroshye nibo bwa mbere ubundi abafana bacu dusanga abantu bafite abakinnyi babo bakunda bakanabirwanira ye sanga umuntu nibo kuno ngoro kandi no muvuga nabi muraserera niba akunda kepa kwa muvuga nabi muraserera nibo bwa mbere nabona kuva dore maze kuri ubuyobozi ryarira kwashize igihe ndi umunyagitugura nawe ntugire kurabyo umunyagitugura ariko ntabwo ikibazo ari jyewe ni icyizere ugirirwa ntekereza wenda ko indi nshuro kandi biri gutegurwa tuzabivuga mu bindi biganiro ntekereza ko nzamanika kugira ngo hajyemo abandi bantu mbimazemo igihe ariko nibabona ushoboye nta uhindura ikipe itsinda niko his excellence ajya anavuga ati nta uhindura ndashaka kuba umufana mwiza kandi mpari rwose hari urumva twagiye muri byinshi ko dukura tugira n'imiryango hari ibindi tujyamo so rero kugira ngo mfate abantu bagera kuri 500 udakora neza kandi waremeye gukora neza kubera ije bindi umuntu yatatanye kandi ubona uzi kufite uyu maboko abafana bacitse ukunze kuba turi abasirimu ntabwo ari abantu bapfa kumenyera gutyo kandi tumaranye igihe kuko twe twahoze mu munezero bitangiye kuza guhera 2004 guhera 2004 sinzi rwose sinzi imyaka ibiri utari kuri podiyumu sinzi imyaka ibiri rwose ntari kwigamba ku bandi ariko ubu hari kurengerwa idecision yafashe y'imyaka itanu yo gusinyisha umutoza utajyanye na poroje numva ngo ibyo batekerezaga uyu mutoza azatugezeho birahabanye ushobora kuba nk'ubu ari tatari ukuntu bavuga ngo trust the process ibyo trust the process babijyane mu makipe yabo rwose ibyo trust the process ubujye bigeze n'ahantu twumva twakandikira Todd Boehly nuko bitakunda ariko byakunda basi miliyoni 50 abafana ku isi tuzishakemo
potari kwa jende ariko nahoze muranso mamakuru mu masaha atandatu ashize ari amakuru yavugaga kuri Zidane cyangwa se Luis Enrique ko bari mu bavugwa nyine speculation niwe bari mashami suko nasuzugura mashami ariko mashami hari ibintu yarusha pota buriye gutinye cerise dukunze twakunze kugira abatoza b'ingwanyi pa fritas character nkiza abasimyoni zaba muri iza abantu ne konti karaga natushere buryo yarabifite dupfuse kabira byabajugune bayogane crop none pota aricara gusaka kwazale ari bwa bona wabonye umuhondo akurwazale ari bwa bonye wabonu yabonye umuhondo ejo munda bakinyi barwani imbere yare baracecekara reba pe ngo numuyobozi uwe ibyo rero nibyo nicyo kirazira nababwiraga nti nibo bwa mbere abafana ba Chelsea duhurije ku kintu kimwe twese genegeza naho nshira intego ndavuga yemba nigere mu rupagaso ni agira umuntu uzatanga makuru akamya ko yirukanwa arivyo azabimina inbox nigiye inoti ya 20 yenzayimuha kwampaya makuru meza ya so rero none Zidane ubwo aramutse aje kuko ari mu proposal nti aba ari igisubizo kiza kuko nawe ni indwanyi kuri touchline Zidane rego ubu dufite abakinyi beza ku myaka igitsigaye nti yo no gusoma no kubamenya nkinje natwatanye tuva kuri championnat ya 10 mu Rwanda abakinyi ba Chelsea bararaxins bari muri mu dutamenya kubona umuntu Mason Mount ate match 19 0 assist 0 goal ubwo so wambwira ngo ni premier ka wuri ejo rajya ngo nuko ngo nuko abatari umukinyi mwiza uzu umuhe nka Pepe Guardiola amakipe bayamara ariko igihe kirageze ngo Zidane ufite icyo gikuni icyo gitinyo icya mbere yageze kuri yo calibre ntago umukinyi ari buze kumwiryo waza kuri Zidane who are you ero Luis Enrique Duisane rikagenda mwemera n'igitsure cye nibuze akunda bayifasha gutyo kabona rahatanya ariko undi nubuganwa sort to say this yanagiriye ibihe byiza muri Barcelone no muri urafata ukajya gusimbuza ukabona zanyemo kukurera n'imisatsi yanasize baramose kukurera sinyembera njye mbibira n'abafana iramise nkavuga ni wa mutiza nk'umuri ha peri bakabyogosha agasore icyumweru kimwe watana imisatsi je mu maso ngutekereza urugo hatanira ikipe nk'iri ifite abakunze nkatwa kandi twakunze kuba mu buzima bwo kubunda n'igikombe ubu none ejo ni dusingo tuzaba 13 maybe manota make muri relegation kurwana na za Southampton ziri kugunda buri kiyo ngiyo Southampton ariko ejo bundi yaragukubise iyo subiza ni he chip bona Chelsea yashobora ubu ngubu nayo so ntekereza yuko nibuza na none ubona ikibazo ni kihe umuti ni uwuhe hariya ngo nasomye ngombwa ka message kavuga gute kare nabonaga ka Zidane na Luis Enrique karize wese karizewe kubera ko ni speculation ziri kuvugwa kuri za Daily Mirror the Sky Sport niba kizewe mwemera yakukunwa nibuze mbashaka uyu makuru ndashaka uyu makuru ngaragiye umunsi azagenda uzaba ngo icyo mvuga ahubwo mbaye ngashimiye mu gihe mu minsi azagenda rwose hano bakira neza abantu harasa neza nta kibazo mu gihe munsi azagenda tuzakoresha ibirori naho turwaye turashimira ubuyobozi bwaje ari cyo bwubatse kuko hari ikintu gifatika bubatse banaguza abakinnyi bakomeye kabisa gisigaye dukeneye Enzo na Modric n'abantu za Erema naba Sterling ntago barapfa bakaya bitsini bikunda bagende ngoro kanta agiye kongera gusinya amasezerano turacyanagarutse nabonye yatangiye imyitozo turashaka abantu bafite combativity nk'iya batiye gosirif atari ukujya mu kibuga gusongura herekeza umupira ubu nicereza umupira wararengaga abantu bakaza bamara ahubwo ngira ngo Tiago bakakwiye kuba bayimuha akaba coach akaba n'umukinnyi akaba coach play ntekereza ko agira combativity ntekereza ko n'ubundi araho bishyira bijyana so reka twizere yuko giye mfite icyizere yuko nidutsindwa na Imana idufasha ari dizika dutsinda Imani dufasha rigizika dutsinda musigaye mwisabira gutsinda azavamo icyemezo cyiza kizatunyura twese kuko umunsi azava mu muryango hariya umunsi azava mu miryango ya Chelsea muri mu bitekerezo byacu uzarara ahantu umeze neza umunsi azava ikipe azahuye na Chelsea barahuye nk'ubu nka rigizika dukubita nka bitatu tatubira ukareba kuri za Dortmund n'ibyago gusa Dortmund ni forfait uruka guhera icyo gihe na top 4 twayizo kandi reka nkubwire ikintu kimwe ngo Rokante yagarutse tukagira umutozo aho bwati we waya yu muri mutekereza ibiki iyi Champions League mu kwa gatano twayimanika azyuzo kuko ni nacyo gikombe cyo nyine kandi uko twayoraga murabizi bagayi bahitaganya bugogo tukajyana iyo 2021 bararangaye nabwo isho turayora rero ubu hari abantu bavanga Chelsea yatwara Champions League abantu bakajya gukina rero nuri
twa understanding ngoro kante yagarutse dufite abakinyi na wa Modric na wa Modric na wa Modric haja kumusimbuza ku munota 1983 kwibaza uyu mugabo inkozo kaza yana ya kelimi na rimwe ibyo bitoza mu myitozo ariko nabo basanga bararambira uwa mutoza ntekereza ko the solution yonyine ifitwa na leaders mu biganza leaders ibifite mu biganza ni no ushatse wa na betting ubu ngo leaders ibifite mu biganza ni dufashe ni dufashe none urebe abakunzi ba Chelsea barababaye rwose imana niyo nico cyonyine naho Leeds n'ubu tugize ariko Todimba mbona aryamye cyane kuri Potter ni miliyoni aryamye kuri miliyoni 50 niyo mpamvu nabuze abadashaka kugira ngo azire kure turazikoteza mwakwemera mu kazi koteza ariko amadolari ye 10 10 na yatanga ariko kandi genza abandi bagabo no muri Chelsea dushobora kwishakamo cyakwishakamo amafaranga ibihumbi bitatu bakeni sabo ngabo twahoze tuvuga nabo nivugiye muri groupe je mbere admin by the way namushaka kujoininga Chelsea bazatubwire tuzabashyiramo nta kibazo na admin wa mugani watanga watanga n'ubutumwa abantu bose babifuza kujoininga bifuza kujoininga Chelsea hari nabo batazi uko hari iriya groupe irahari abafana ba Chelsea mu Rwanda turemewe London dufite ibyangombwa byose ndetse ibyo bagenera karahari biri gutegurwa kukira biri gutegurwa biri gutegurwa rwose umuntu uri kutwumva ureba connection TV akaba akunda Chelsea naze dufatanya gahinda naka igihe gito Leeds zabidufashamo kandi duhora mu munezero duhora mu munyenga duhora twotsa abandi twarangoga nabutse none twagiye ku cyokezo twabaye imishito twaranoze nibo bwa mbere giye ubundi abantu banze Robert McKenna ni wowe uvuga ngo ni inoge ubu Chelsea yabaye inoge n'abafana sinzi nabavuze ngo kukiraro ngo habaye ngo rigore rigore bridge cyari bridge cyabaye rigore twabaye intoje ariko umuntu ufana Chelsea rwose niba ntacyo bitwaye ndaza kumuha inomero cyangwa se bazandike anyway nta na yimuha ariko nta ntago ndi igikomerezo rwose ntekereza ko umuntu yandikiye kuri WhatsApp ushaka kujoininga muri abafana ba Chelsea mu Rwanda navugaga ko turi official supporters club yemewe from London ndetse bagira n'ibyo batugenera muranibuka ko Drogba ari naha twageza mu rwego rwo kumwakira anatwemerera n'imyanya y'abantu bafana batanu bazajyayo biri gutegurwa nitunageye iyo bendera tuzayasigaye nituzasigaye rimwe bazaduha igikuta tumanikaho igitambaro cyacu kinini so n'uwo murongo abashaka rero kujoininga umuryango wacu tugira ibikorwa dukora by'imiganda tukifatanya na sosiyete tubona kugira ngo dufashe igihugu abakoroni ngo niturangiza twibagijwe social responsibility kongera back gutanga kuri community so nicyo naba mvuze ariko nizeza abafana rwose ko match ya Dortmund nitugira amahirwe twabifashwamo Narids naba n'umutoza wayo ari Leeds agapira kayo kambara gasagute ku buryo sejo wagacekamo none usha makuru ariko ndakamenya ndakamenya rwose nzakarambika mu vumbi tumuke byo byakagiye aya menye uri umuntu ugi babara ntahisha amaranga mutima n'ubwa mbere nana kukubonye uvuga ikintu n'ubwa mbere ku bantu bundi banzi muri cyo twagiraga prediction umuntu wo predictinze neza agahabwa tukamugurira ya time nyine ubivuze neza yotanze abandi bakagenda bagabanda uko babivuze ariko watanze ariko jewe ndi mu bantu sinigeze narimo ntekereza ko Chelsea nakanganya cyayatsinzwe ariko niba ngeze ku rwego yuko dutambikwa na za Tottenham ntiyaherukaga bateri baratugiye n'ikiragano yuko ibindi byose byabaho amafuti yose yakorwa ariko za Arsenal zitashimaho ibaze n'ukuri ku Imana none hari Arsenal inzovu ikagutambika kweri ese inzovu wa mugani urabona izaguma hariya hejuru cyangwa se izamanuka umunsi umwishamiri yaramanutse nuko abantu batabimenye aha nyamara bavuga ngo ahubwo izana habyarira reka danabonye baregereje n'umukobwa nyine nibyo baba bavuga ngo ishobora no kuha bireba yego yongiyemo ba Jorginho na Trossard ariko yagomba kongeramo abandi nka harabura abandi babiri ntabwo afite squad ihagije ariko inzovu mba mbona ngiye bifite bafite nyine 11 abo ngabo bagize akagira n'amahirwe wenda akavunikamo umwe ariko havuyemo babiri nenewe nk'ubu nka Gabriel Jesus amaze igihe baketse babijyamo neza ariko ba Martinelli bari kubikora bari kubikora yagarutse na Saka ameze neza ariko icyo gihe nkubwiye dore mbivugiye nibitaba njyewe nzagaruka inzovu yikuye mu giti inzovu giti nta kizagumamo igikombora gihandire ni Man City ntabwo Manchester uyibona n'uno muvuduko iriho ku buryo ishobora gukora kandi ariko yo ishobora kuba iya kabiri Karina Wazensoma nabonye bemereye agahimbaza musiki ku mukinnyi ku buryo batwaye Premier League bashobora kubakubira
amafaranga y'umurengera ngo kugira ngo nyine baba motive kwa banje. Ego Casemiro, Casemiro ari cyane ndiye muri Manchester United ariko Man City rindi. Na Ten Hag ariko hari ikintu yahinduye muri management. Cyo ntibagiye kukivuga nangiye kubeshya. Ariko nyine Man City iri kuri ku gikombe bazijo. None ho mwanya wa kabiri no wa gatatu zizisobanura. Inzovu. None ho ndi wa kane. Wa kane ho sinzi rwose. Na Newcastle nabonye yari ibintu imbeshya mu gake. Ntabwo bona Liverpool izaho ngaho. Liverpool yatangiye gutsinda imikino ibiri ariko ikarya bitanu byo cyakangaye anyway hari ibintu byinshi giye nkubwiye amakipe atatu ya mbere kandi natwe nakubwiye ariko Premier League ariko yarahindutse natwe nakubwiye ngo ku bufasha bwa Leeds idutambitse 3 bira forfe my friend isi mikino 13 14 kabisa idukubye amanota nzi ko ntayandi twakongera gutaha haje umuntu muzima agashyira amababa bahungu bahaguruka bakumirwa babikora babishaka mbona babikora babishaka nabo bameze nkanjye bati Leeds tucape tu ntarebye Reece James aje muri wamuhe gitambaro cya kapiteni ukuntu yagendaga yiruka nkajya kunaga bapfa bagenda bizetuka bagenda birendura nabo bashobora kuba badakeneye umutoza cyangwa hari ukuntu batabanye neza muri dressing room muri media ariko irebye neza ubona ko muri dressing room harimo ikibazo harimo abo ba Mason Mount bigize ngo bakikongo bigize abandi barashaka kontara z'imyaka ingahe n'amamiliyoni wajya kureba ibite gushwi na William twirukanye ukaza zafuramika dutambika rere tura rero icyo nizeye kandi mpamya neza nuko Leeds nibidufashamo muzabona Chelsea mutigeze mubona Champions League muyibagije ubwo rwose ubwo bari bafite impamyi yayo ngo bizaba bigiye mu gatego Dortmund ntugushyingura noneho umwanya baraturusha 11 ubwo bazahita baturusha ejo bundi 18 ninzosinda ninzosinda Leeds nyine nidukubita baturusha 18 18 yavamo umwanya haje umuntu muzima akaza nka Zidane cyangwa Enric umwe muri abo ngabo bashobora nabonaga n'uwa Napoli tumuvuga ariko wa Napoli biragoye kuko benda gutwara igikombe ariko hari haje umuntu akaza Zidane akavuga ati mwaba peti mwe bimeze bite nk'ibi twavugaga by'abana murasha byo mu ikipe murimo murayise kandi nanone hari n'ikindi indi influence yazana mu ikipe buri y'abakinnyi bakina bareba umuri legend ya error modo error modo wawe akore aje none impande yakubwira ati kora ibi genza guca ni if you want to become like me cyakundenza kora nka gutya kota na gutya so nicyo rero kiri kubura muri Chelsea naho nta kindi twaguze abakinnyi ku mwanya wose niyo twari twageze naho ukabona n'agatebo k'ibirayi kose kanyuza ati Chelsea na kira kagereka wabona imineke n'ibindi yashize ngo mwari muhanganiye kubakinnyi ariko bagacaracara kose kubera ko yigura ku mifungo umukira kigera muri dire tugezeho duhura na Arsenal nk'abasaba imana ngo iminota irenge badadutambitse mikindi na kaga nishyano ibyo bintu giye kuva na fana Chelsea nabonaga ba Sendros bahindukira nabonaga Drogba amaboko yarambuye gutya guruka so rero imana nidufashe imana itwumva rwose ntabwo pe ntacyo twacumeye kidasanzwe ibyo byose ni Putin Putine rwose mwari Putin akoze ku isimu mu mfuruka zose uramabahugara nakomeye ndaza kumutekerezaho ndebe ibye neza wasanga twamukoresha mu zindi reference n'icyo namaze kuri Desire aka Mourinho urakoze cyane ku mwanya wawe waduhaye kandi twibaza ko wenda no mu kindi gihe tuzajya tubakenera mu kwinteractinga cyangwa se iyo abantu buriya bunguranaho ibitekerezo nk'uku muri sport biba ari byiza ndibaza ko n'ikindi gihe tuzabakenera wenda muzajyamo muri kumwe n'abakunzi ba Connection TV kuko n'ubundi hari ubundi bwenge twagiye tubabonaho nyuma ni nayo mpamvu twari twavuze tutireka tuze gusangira ku bumenyi bwanyu muri ruhago y'abanyarwanda se cyangwa ruhago mpuzamahanga murakoze kandi ndashimira kuko batirebaga ikiganiro cyacu n'abazakireba nyuma bazadusangize comment ibyo tuba twavuze n'ibitekerezo byacu bwite wowe bitanyuze rwose ntakadutera amabuye ni ukuganira utaha bibona ukundi yazaza akicara aho akicara aho tukiganirira tukareba icyatuma nyine ibi bidukunda ibi byatwaye amarangamutima yacu bitera imbere nahe ndabashimiye ntabwo naherukaga nge muri stiri nyine mvuga nk'ibi by'imipira hari ibindi niberamo bindi abantu benshi ndabona kinye abantu bajya bambonaho itari cyane ariko iyo mbonye umwanya nyuma y'akazi genda umukono ntabure micuruze za accounting software nibyo nkora sha ko mbonye aka nyine nange ntanga umusanzu wanje mu kuganira hari ibindi mba mbonye nibyo abindi abantu badakunda kumva mu matwi abenshi bakabyumva
bakabivuga ariko genda bivuga kandi sofa ntacyo bintwaye hari nabashimba yenda ko turabikora ntekereza ko gusa ariko ibyo byose bine na abanyarwanda ni bakuru bacu batuma nibuze umuntu yafata uwo mwanya agasesengura gutyo niba rero ikiganiro cyaba ryohehe nayo ndabishimiye kandi n'iby'igiciro rwose kuba mwantumiye murakoze murakarama abantu nubundi baba batandukanye ntaga abantu bahora bumva field zimwe nizo mpamvu twebwe tuba twaraje tukavuga twiyeguriye sport ko tuvuga sport bo ya sport ibyo bavugaga bya Putin sport ni ikintu gihuza abantu kurusha uko cyabatanye niyo mpamvu twebwe tugenda muri segment zose aya kandi dushaka yuko nubundi n'ikindi televiziyo yanyu rwose ndabemeye ijana ku ijana ndabemeye kubera ko nibuze ubundi iyo ndi mu bindi biganiro hari ibyo umuntu agomba gusoma ibyo ugomba kwigengeserera ariko nyine buri sport ibivuga ibikurimo ubivuga n'ibintu ubiva ngira amahirwe nyine ndi mu sportif kandi n'inshuti zanjye nyinshi abenshi nge n'umugore wanjye ni mu sportif ni nacyo cyane duhuje by the way so ni inshuti zanjye zindi abantu tugendana n'abantu baba muri sport mu buzima bwa buri munsi ubundi jyewe nyine ibindi ni muri comptabilité ni ibaruramari ibindi wenda n'ibiganiro wenda ibindi bishamikiye kuri politique kuri polisi runaka ku biganiro by'ubukungu umuntu agasoma byubaka byose so nibyo jye nkunze kuba ndimo ariko naha aka kantu rwose ko guhindura nkava dore ko ari no kuwa gatanu munsi wa sport guhindura rwose nkaba mvuye muri biriya bibunda na bindi nkaza ku brainwashing nanashyigikira Leeds neza rwose kuri match tuzagirana nayo inshiza manga rwose kubera ko nafize nafi iyo byanze ubundi hari tekinika nyinshi ushobora gukoresha kugira ngo umuntu rwose utari gukora neza ntabwo tumwanga kari umuntu ariko imitoreze ye ntabwo ijyanye n'ibyo twifuza mu ikipe yacu nka Chelsea iratuvuna n'ibiryo bikatunanira hari abavyumva ko badakunda imipira bavuga ngo ni umurengwe ngo mwe murabifite nk'uko nawe waba ukunda korari cyangwa ukunda filime sinabiguhora ariko nanjye umupira ndawukunda iyo nkugiye muri twaganira nk'uko tukavuga agahinda duhuramo nako hagati nko kugira igihe ngo duhore amasura twabyimbye oya we have to relax urakoze cyane rero wenda dusoza ni iki se cyangwa se ubutumwa wagenera abo bakunzi buriya umuntu ubuyoboye abantu barenga 500 ufite groupe y'abantu 500 ntago ari bake mu gihe hari n'umuntu ubura na classroom ayobora ntago ari bake wenda wagira ubutumwa ubahumuriza cyangwa se wakomeza umutima bijyanye n'uko ikipe yanyu ihagaze reka mbanze nisegure kuri perezida ntabwo namumenyesheje ko nje kuganira ariko ntekereza ko atari kunyangira ariko ubundi mu miyoborere mu migendekere myiza nubwo nta tegeko ribimbuza naje nkanjye ariko nabwo ngomba nabwo iyo pati yo kuba umuntu abantu bakuru barafashe umwanya bavuga ati Desire ntaganzwe yabishobora cyamurinye uko akazi nawe bagakoresha abadukurikiye rero ndasuhuza nyine basuhuza aho bari muri groupe yacu duhuriramo ndabizi barandika n'ubu bari kwandika n'ubu mu kanya turandika nk'ibisanzwe nyine yewe umuntu uzampa inkuru nziza ko pota yagiye icyo gihembo kirahari ikindi turi abantu niyo yaba atari muri groupe nka batanga nanjye ubwo nayaryahora uzabatanga ni otomatike ni otomatike rwose uzabatanga kuko mesaje yiza zirabye babihagiriho babiriho uzambwira ati yagiye ngo bizabitanga rwose ibyo ni mandatory uwo niwo munsi uryoshye bimwe mu byanejeje buriya tugira ibintu bitunezeza byinshi ikintu cyanejeje cya mbere uno mwaka ni ifungurwa rya Dr Kayumba Christophe uriya mwarimu yigishije benshi ubibona ukundi ubwo n'uburenga ariko ibyo byaranejeje kuba umwe yereje byaranejeje icya kabiri cyabaye ejo nubwo iyo ngingo tutari kwikomozaho Prince Kid no gushakana na Elisa ni isomo ryinshi ryongeye kugaragaza yuko abantu bagikundana urukundo rushobora kuba rugihari koko twararubonye w'umuntu afungwa ndakeba ati ndajyayo hari ahantu keretse utazi imperi zaho my friend gihe nabayeyo so rero ibyo cyabaye icya kabiri icya gatatu kizanezeza ni ugupatinga we kuko ni itangazo ngo club statement ngo pota ngo sacked yashimirwa bamuko ariko akavuga ngo ntakiri he's no longer manager wa Chelsea coach wa Chelsea kizaba ari cya gatatu ndasaba imana rwose n'umwana gitsinsaba n'ibikomeye urumva ibintu mba nisabira icyo cyoroshye basa amarangamutima yanjye sinjye nshaka kuyakinisha sinjye gufata amarangamutima yanjye nashoboye muri Chelsea ngo nyakinishe na patinga ibintu nabyo bizanezeza ariko nabwo nubwo ibindi
ibindi nibisanzwe tubye twabivuza handi so rero cyo nabwira bakunzi ba Chelsea twarihebye n'ubundi bamwe n'utukinana na match twajyaga ahantu twageragaho turebera match ariko hagiye n'ose ntuhaje turamarana ndanasuje cyane eh turamusuje Maître Freddy dufite ku kiraro cyacu n'ubwo aho mwosigaye bahita rigori ariko nyine se nabura kuvuga yuko hari namakuru meza yuko stade Stamford Bridge giye kuvugururwa agiye kunyobwa mu 1.5 billion kugira ivugururwa giye kuri stade zo kurundi rwego ikigaragara nuko Boheri dusoza ari kubaka Chelsea nziza nubwo wenda akabazo kakiri kuri rezilita dutekereza ko mu minsi izaza rwose tuzishima abafana ba Chelsea ariko nababeshye for information I'm supporting Leeds kuri match dufite murakoze murakarama wakoze cyane kuduha umwanya wawe muri nyo tsaho musaza asante sana.